kari uranga kandi ni byumba bibiri na saro Kusuri ndumye inzu yo mu gikari anari kwa mukuru wanjye wambwiye nkaza nyine Oya ibyo tuzabivuga ubuta None se uriya muhungu uri hotel tumukobwa wawe uramuzi Ne bisanzwe ngiye mbona ari bisanzwe Ariko bagore mwabapfu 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 None se urabona batariho bataritana Ushatse kuba umukobwa wanjye ari mu rukundo Reka nkubwire uriya muhungu afite amateka Uriya muhungu ugenda muzi muzi kurusha uko yiyizi kuko giye muzi imbere n'inyuma Ubu se kwaherutse gupfusha umugore icyamwishura kizi Oya gupfusha umugore Nta mugore bamaranaka kandi amaze gushaka nk'abagore 15 ku mukobwa wanjye yaba ari mu bibazo hey bindekere gusa eh bindekere nuko rero